urabize baramamaza ngo bafite ibintu byose nta kintu batamamaza ujye ubibona ubundi bakemuye ikibazo babuze iki niba ubundi dukeneye umuntu urumva ujya hari akavuga ati bari abaturage turabambuye amfashe nsubirane ikibanza cyanjye kuko ubusingigurisha na leta leta nta mafaranga ifite leta yarakenye leta nta kintu ifite uzakodesherezwa kugeza ryari akuvuga ko iyo proje ya busanza ahubwo yatinze ahubwo twavuga n'umuyobozi ukayihutisha abaturage bakavuga ariko niba bagize n'ikibazo bajye begera umuyobozi ari umuyobozi w'umudugudu ari umuyobozi w'akagari ari umuyobozi w'umurenge ari umuyobozi w'akarere kwifata ari abantu batatu bitivuje ko yagiye igisobanuro kitanoze ariko nifata ari batatu bakajya umuyobozi w'akarere bakamusaba ko bahura nabo bakabagezaho bakabageza icyifuzo cye kandi akabakira ariko turumvikane ko uwagira ikibazo cyihariye ashobora n'ubuyobozi nko kuriya mukobwa twe haje gahunda ya saa tatu n'undi wese akatugana turamuhatirwa rwose n'abaturage bacu kandi twiteze gufatanya nabo ibanza kureba niba amafaranga azagenda kuri uwo mushinga hari tukaba dusanga twebwe kuba tutishyurwa cyangwa ngo ikibazo cyacu gikemuke nuko amafaranga yo kubikora adahari njyewe nuko mbyumva ngo bagiye kudukorera ubuvugizi ngo kuri 2028 ngo nibwo bazaduha igisubizo ayo masezerano yabo nta gaciro afite ubu abaturage twamaze gufata umwanzuro twese wo kujya mu nkiko ubwo bazajya mwiriya nzu nuza urafata twese baza kutubarira baziye rimwe ariko barajya gutanga amafaranga yo kudukodeshereza bagacamo ibice bibiri abaturage bo mu kagari ka Nyarutarama mu mujyi wa Kigali bari batuye mu gace k'akajagari kazwi cyane nka Bannyahe by'umwihariko mu mudugudu wa Kangondo ya kabiri baravuga ko ubuyobozi bw'umurenge wa Remera bwari bwabatumyeho ngo baganire ku kibazo cyabo cy'ingurane y'imitungo yabo n'amafaranga yo gukodesherezwaho kuba bacumbikiye imiryango yabo mu gihe batarahabwa ingurane none bamwe muri bo batahanya agahinda nyuma y'uko amafaranga hawe bamwe muri bo basenyewe mu kwezi kwa gatatu mu gihe abasenyewe imbere mu mpera za 2019 nta kintu bahawe uretse kubwirwa ko ngo bagiye gukora ubuvugizi bamwe muri aba baturage baganiriye n'umubavu baravuga ko ubuyobozi bw'umurenge wa Remera bwazindutse bubatumaho bubateranyije n'abasanzwe babacumbikiye kuko ngo ubu bazi ko bose batahanye amafaranga kandi yahawe bamwe abasenyewe mu mwaka ushize wa 2019 badatahanye ifaranga na rimwe babwiwe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera ko ngo bagiye gukorerwa ubuvugizi bakazahabwa igisubizo ku wa 28 nzeri 2020 aba baturage icyo bahurizaho nuko bahabwa ingurano y'imitungo yabo nk'uko igaragara ku igenagaciro bafite aho ngo kujya bahora birukanka ku buyobozi nabwo ntibubahe igisubizo kirambye babazi urabizi ko twaburanaga amezi atanu bari bataratwishyura baduhaye ukwezi kumwe bakuduhana ko mu byiciro bigera ku bibiri uyu munsi wanone baraje yishyuye abahagana haruguru gato twari duturanye babishyura amezi abiri twebwe nta mafaranga baduhaye tubwira ngo ko twenda dutegereza ngo muri 2028 kandi barimo n'ay'atanu bataduhaye none arangije ajya ku itangazamakuru avuga yuko amafaranga amaze guhabwa abaturage banyiramaza ati rero amafaranga mwayabonye ntabwo muri butugarukire mu mazu mutatwishyuye ati amafaranga turi kubyumva ku maradiyo ko mwamaze kuyabona ntibivuze ngo abo mwakodesherezaga bagize ngo mwese mwayabonye kuko ku itangazamakuru avuze yuko amafaranga bose bamaze kuyabona bayahawe y'amezi abiri turi kumwe bayahaye bande bayahaye aba bandi bafite kontara basinye kontara ariko iyo kontara ntaho itaniye n'igenagaciro twagiranye none abaturage bamwe babanje gutaha bavuze ko bagiye gusubiramo hahandi mu matongo nanjye niho narindi hafi icyo kibazo kigakurikiranwa bakamenya impamvu bari kuza kugira abantu gutyo nimba nk'umuntu yari afite akazi yagombaga kujyamo akakareka bakamwishyura gahunda gutyo bakaza guha abandi amafaranga twe bakayatwima bazi ko baturi mu amezi atanu bari badusezeranye ko bizagera kuri 15 z'ukwa cyo n'ikibazo cyakemutse none bakaba bakoze ibyo bintu na ba nyiramaze bakaba bafite icyo kibazo ubwo twaye bose turi bukore kuko twicaye mu matongo n'ubwo ntajya mwebwe abo bayahaye basenyewe mu kwa kangahe mwebwe mwasenyewe mu kwa kangahe twese twasenyewe mu kwezi kwa 12 umwaka ushize bo basenyewe mu kwa kangahe bo basenyewe mu kwa gatatu urumva ko twasenyewe mbere ni natwe twakabaye kwitabwaho kurenza abandi none bayahaye abasenyewe mu kwa gatatu
kugeraho kugira ngo ubwo baturwaza umutwe baturwaza umutima baturwaza ibihaha badubwo bufanaga batubariye no kudukotesheza bakabyihorera donc uburavuga uti bampaye ingurane nibyo byo kunkodeshereza bakabire babyihorera kugira ngo nje nirwa mvunga kukarembunga ku murenge nirwa nirwa kwa gitifu nirwa na bireka kugira ngo mu minsi ishize mwagiye mukorana inama n'ubundi n'ubuyobozi wagiye tubyumva izo nama zose nta kintu cyavuye nta gye mbona ari nko kuduzunguza nko kwa kundi umwana kubita umumari tubona ari nko umumari twe rwadukubita turagushimiye cyane mukomeze mwihangane hari nababwiye umubavu ko kubera akababaro bamaranye igihe ko kutagira aho bacumbikira imiryango yabo ngo icyiza ari uko n'amafaranga yo gukodesherezwaho kuba bacumbitse yarorera ahubwo bagahabwa ingurane ikwiye bityo ngo ikibazo cyabo kigakemuka mu buryo bwa burundu itegeko ryo mu 2015 ryo kwimura abantu ku nyungu rusange mu Rwanda riteganya ko umuntu yimurwa ahawe ingurane ikwiye kandi yumvikanywe komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu National Commission for Human Rights iherutse kumurika ibyavuye mu bushakashatsi yakoze hagati ya Werurwe na Kanama 2020 bujyanye n'iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ku bikorwa byo kwimura abantu kubera inyungu rusange ubushakashatsi bukaba bwarasanze abaturage bangana na 47 n'ibice 2% bimurwa kubera inyungu rusange bahabwa ingurane ikwiye mu gihe gikwiye mu gihe 16 n'ibice 4% batayibona mu gihe gikwiye mu gihe 29 n'ibice 4 bo bimurwa nta kintu na kimwe bahabwa kubw'ibyo komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yasanze kutubahiriza uburenganzira bwo guhabwa indishyi kandi mu gihe gikwiye bigira ingaruka ku mibereho myiza y'abaturage kuko ngo baba barakuwe mu mitungo yabo komisiyo igasanga bimura abaturage kubw'inyungu rusange bakwiye kubahiriza amategeko abigenga ndetse bakanishyura ibirarane by'indishyi babereyemo abaturage bimuwe ariko ntibahabwe indishyi makuru ni ntago ari meza impamvu nkubwira ko atari meza urabona twabyukeye hano ubu nta wigeze akora twari twiteze igisubizo tuzi ko bagiye kuduha amafaranga yacu leta yatwambuye none nta nayo baduhaye ariko hari abo twumvise batashye bamwenyuye wowe ntago nta kintu wabonye nta umwenyuye kubera ko ubundi bari bapanze iyi gahunda bazi ngo turongera tujye gushyiramo amashitingi bari bazi ko mwongera gusa gukora igisa n'imyigaragambyo ikibazo rero aba bantu genda reka tujye tunatanga n'inama nubwo turi abaturage baciriritse ariko dukunda igihugu cyacu ubundi bashatse aho ikibazo kiri bakareka gushakira ikibazo aho kitari kuza gutanguranwa hano ngo ku mashuri ngo batubwire ngo badushyireho amafaranga ntabwo ari wo muti none se ubundi ugira ngo nkanjye kubwira niba nkodesha inzu y'180,000 utekereza ko ndi kwezi ngo ntari buze nkayishyiramo ubundi bakemuye ikibazo babuze iki urabizi baramamaza ngo bafite ibintu byose nta kintu batamamaza ujye ubibona ubundi bakemuye ikibazo babuze iki niba ubundi dukeneye umuntu urumva ujya hariya akavuga ati bari abaturage turabambuye ikintu kigasobanuka ntabwo kwirirwa baturindagiza mukamenya ati ikibazo kirarangiye ntabwo kwirirwa batubeshya ngo amazi ari kubakwa ngiye nk'ubu nkubwira kontara mfitanye nabo yararangiye ahubwo ndibaza ubumerereye cyakora ikintu ngiye nibyo nanjye kubaza nti none ko amasezerano mwagiranye nabo arangiye ejo ntabwo bazaza bakavuga bati nta masezerano tugifitanye muri iyi minsi ndashaka kuzatanga nimero yanjye kubera ko nta bushobozi mfite ndashaka ubufasha yaba umunyarwanda ufite umutima wo gufasha ndashaka kuzazitanga kugira ngo bamfashe cyangwa se n'umunyamategeko ubishoboye ufite umutima wa kimuntu amfashe angire mu rubanza ruburane biriya bangije nzemera mbibatware mbibatwerere noneho ikibanza gisigaye nawe nishaka nzakimuhembe ariko mve muri icyo gihirahiro none tugaruke hari igihe twumva ngo muri kubakirwa inzu mu busanza izo nzu mujya mugerayo mukazireba bihagaze bite twigeze tujya ku karere kadusezeranya ko kazaduha imodoka zikajyayo ariko nta nubwo ikibazo twari dukeneye imodoka natwe twakwijyana rega nta maboko baciye batwishe mu mutwe ariko ubuzima umubiri uracyakora njye ukubwira nagiye yo kuwa gatanu nisurira ziriya nzu yewe ndanazipima njyewe reka nkubwize ukuri uzajyayo urebe nanjye ibijyanye n'ibikoresho bari kubakisha nanjye ubona gutya sinakongera kubaka ibintu nka biriya biteye isoni y'ubwiye umuntu ukagenda ukazana imyanda yayindi yo hanyuma akaba ari ibyo ukoresha ibiti badusenyeye inzu zifite za meterike ariko biteye isoni kubona bari gukingisha ibiti ngira ngo nta muntu muri iki gihe turimo nta muntu ucyubakisha ibiti ahubwo leta yiza no kutubwira ngo nituyifashe natwe dushyireho umusitade
twari kuwutanga ariko bakatwubakira ibintu bisobanutse njyewe n'ubundi reka mbisubiremo aba bayobozi birirwa batubeshya bazakora urutonde rw'abayobozi babyuka abana bakaryama ikindi bazadukorera urutonde bahereye ku muyobozi w'isibo bazatukohere ku muyobozi uba muri chambrete ese agasuzuguro nka kare yabagakura kuki mu byukuri ntabwo tuzareka kubivuga tuzahora tubabaza ati niki musaba kugira ngo iki kibazo kijyeho iherezo gikemuke ku buryo burambye njye narambiwe gusaba koko nari narihaye nzapfukamase ndajya gusaba nsabire ibyanjye njye narambiwe gusaba ahubwo icyo nshimangira ndashaka umwavoka akurikirane rurarubanza kubera ko nta bushobozi mfite n'umunyarwanda ufite umutima wo kumfasha amfashe nsubirane ikibanza cyanjye kuko ubusinkigurisha na leta leta nta mafaranga ifite leta yarakenye leta nta kintu ifite tugaruke hari inzandiko mu minsi ishize mwandikiye inteko ishinga amategeko y'u Rwanda inteko nta gisubizo na n'ubu mwabonye ubusa twatwara kibonye abagore n'abagabo n'abakecuru turaha tukicwa n'irizuba ariko tekereza leta twubaha twagiriye icyizere njye natewe n'isoni n'ukuntu nagiye mu matora hari ijambo ritajya rimva mu mutwe ngo tora kuba ku Rwanda twifuza ariko ubwo baba bazu Rwanda badushyizemo none mu byukuri turagira ngo utubwire neza ubuyobozi mu minsi ishize mwagiye mugirana ibiganiro nabo bavumvise ko mwana agiye ku murenge wa Remera mu byukuri nta gisubizo nta kintu gifatika bababwiye kiganisha ku gisubizo kirambye njye ntabwo nzongera kujya nitabiriza inama urabona neza ni ibintu bikwibutsa amateka kandi atari meza ntabwo nzongera kujya mbyitabira amaze kubirambirwa ahubwo ndashaka ngo bimve mu mutwe niyo mpamvu ngiye kuburana ikibanza cyonyine kuko ibyangijwe byo byarangijwe kandi byangizwa na leta y'ubumwe murakoze cyane makuru ni meza ntabwo ndaho nawe se uri mu basenye nasenye muri Kangondo nta gisubizo waduhaye twebweho nk'ubu ngubu abanyamakuru bavuye aho baragenda batanga amakuru uko twakodesherejwe mu by'ukuri twe twasenye mu kwezi kwa 12 abantu bahaye ubukode n'abasenye mu kwezi kwa 2 twebweho twagiye kusaba ubukode baturimo amezi 5 nta na make baduhaye none hari abo twumvise ko bahawe ubukode bw'amezi 2 ntabwo nabonye njye ntabwo bampaye batubwiye ngo twebweho n'undi dufite ikibazo cy'uko turimo amezi 5 nta na make twabonye baheruka kudukodesheza mu kwezi kwa 4 ni natwe mwumvise twagiye ngo gushinga shitingi twabuze aho turamaze badusohoye twakubufasha bihagije ntawe utarabimenye n'izi isaha dutunguwe no kumva ngo baje gukodeshereza b'icyiciro cya 2 twe basenyeye bwa mbere dufite amagena agakiro dufite ibyangombwa dufite kontara mu busanza nta kintu twabonye ikintu badusubiza batubwiye ngo bazadusubiza kuri 28 twishyura izo zandi kuri 15 ni gute batubwiye ngo tuzishyura batuzatanga amafaranga kuri 28 ese 28 baje kuri teri ngo babwire ba nyiri amazunga abantu mubihanganire ubukode azabona kuri 28 ndarifite n'icyangombwa nasoraga leta ndayisorera ikibazo mfite ni ukuvuga ngo ni gute babwira umuntu ngo nta bukode abonye afite icyangombwa yasoraga bagafata iyo misoro bakamubwira ngo nta kode ubonye abandi nk'ubungubu ku makuru hagiye guca ngo abantu ba Kangondo bakodesherejwe si nkatwe nibongera kutubona mu bibanza byacu twasohowe mu nzu baravuga ngo abantu bigumbuye kuri leta ese kuki batangiye gukemura twebwe ikibazo cyacu turimo amezi 5 bagakemura ikibazo cy'abantu badafite ideni na rimwe ba nyiri inzu twebwe turashaka kubaza niba leta itwambuye tumenye ko dukuyeho nk'abandi bose ushobora kuba amafaranga yo gukodesha hari abandi batarimuka batuye ahagomba kwimuka bose kugeza ubu mwe mumeze mute murabwirwa iki twe tumeze nk'aho turi mu gihirahiro nta kintu na kimwe tukibwirwa nta n'umutwitayeho kandi mu by'ukuri imyaka itatu ishize imitungo yacu yarafatiriwe nta kintu twemerewe kuyikoraho tuzashiduka mbese amazu yatuguyeho nk'uko murambivuga bizarangira bajyanye ibibanza by'ubuntu nkaba mbona rero ni ikibazo kidukomereye cyane twakabaye nibura tubwirwa ko umushinga wapfuye na cyane ko twebwe twamaze kubona kuri ya mushinga ntawuhari wari baringa kuko nta buryo
uyu mushinga wari kuza kubuhari ngo habe habura n'amafaranga yo gukodeshereza abo basenyeye mu buryo buraho ngaho bumeze nk'imbaraga ibanza kureba niba amafaranga azagenda kuri uwo mushinga hari tukaba dusanga twebwe kuba tutishyurwa cyangwa ngo ikibazo cyacu gikemuke nuko amafaranga yo kubikora adahari ngiyewe nuko mbyumva Ariko tegeze ntabwo mumbaze gukodeshereza abantu ameza ngaya n'imbeshyere ngo hari n'ayandi batabashije gukodeshereza. Icyo si icyizere ko ibintu bishobora kujya mu buryo. Ibyo bintu nta cyizere bitanga kuko itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange mu ngingo ya 35 ivuga ko indishyi ikwiye ihabwa uwimurwa ishobora kuba amafaranga y'u Rwanda cyangwa ubundi buryo bwumvikanweho. Ikavuga ko mbere y'uko uwimurwa yimuke. Agomba kubanza guhabwa indishyi ikwiye y'umutungo we. Niba warafasha abantu ukabasenyera ukabajyana utabahaye indishyi ikwiye, warangiza ukajya kubakodeshereza, hanyuma se haraho itegeko riteganya ko uzakodeshereza uwo wimuye. Ibyo rero biri mu bimenyetso bitugaragariza ko uyu mushinga udahari mu by'ukuri. Bikazarangira bita amaherezo. Twebwe tubona ko amaherezo y'iki kintu tuzagoma mu mitungo yacu nubwo inzu tubona ko zishobora kuzatugwaho kubera ko baduhejeje mu gihirahiro ariko twe tubona ko ikijyanye no kwimuka kitagihari mu by'ukuri dushingiye ku byo tubona na cyane ko uwo mushinga ntugihari tunashingiye no kubyitegeko riteganya iyo umushinga urengeje iminsi 120 uba wataye agaciro ku bwanjye rero nta wuzankura hano atagarutse kongera kumbarira kuko agaciro kari ku mutungo wanjye mu myaka itatu ishize ntabwo ariko kwari huyu munsi njyewe ku bwanjye ntabwo nkibara nk'umuntu uzimurwa ngaha uravuga ngo nta muntu uzakwimura kandi umuntu ashatse yavuga ko bakwimuye kuko barasenye ni hehe uvuga batazagukura Jewe ntabwo ndi mu basenyewe kuko abo basenyewe mbere na bwa mbere basenye igishanga bahimba manegeka bahimba za ruhurura ubusege bazampimbira iki njyewe ntuye ku butaka bwo gutura n'ubutaka buzabyazwa umusaruro buzubakwa hamaze agezweho nta mpamvu rero kunkura mu butaka bwanjye ntawe ndishyikwiye ndetse kugeza uyu munsi nta muntu uzanyimura atongeye ngo agaruka mbarire kuko imyaka itatu ishize irahagije mwakoze niyo bifuza kuba mu executive twatuyemo abantu batatu bajye baza tuganire kuri ibi bibazo kuruta kaza abaturage 200 cyangwa se 120 ngahe muri ibihe byo kwirinda ntibirinde uwababona yatekereza ko n'imyigaraga by'ibitu ariko bafite ababahagarika kuko arabyumvikana bajya baza tuganire niba ari n'ikibazo tugisesenguye muri turi kumwe kuruta kuba bajya mu mihanda ejo bundi haraba ku ruhande rwa RDB ejo bundi haraba mu gishanga kandi ugiye kureba n'abandi bateza ibibazo nabo ni abaturage baraza bamwe ni abantu bari bahafite imitungo batanahatuye uwari unahatuye uhabwa ibihumbi 30 munsi we ikibazo afite aravuga ati ese uzakodesherezwa kugeza ryari akumva ko iriya proje ya busaza ahubwo yatinze ahubwo twavuga n'umuyobozi ukayihutisha abaturage bakavaho ngaho ariko niba bagize n'ikibazo bajye begera umuyobozi ari umuyobozi w'umudugudu ari umuyobozi w'akagari ari umuyobozi w'umurenge ari umuyobozi w'akarere kwifata ari abantu batatu bitifuje ko yagira igisobanuro kitanoze ariko nifata ari batatu bakajya umuyobozi w'akarere bakamusaba ko bahura nabo bakabagezaho bakabageza icyifuzo cye kandi akabakira ariko turumvikane ko abagira ikibazo cyihariye ashobora n'ubuyobozi nko kuriya mukobwa ku mpamvu gahunda ya saa tatu n'undi wese akatugana turamuratirwa rwose n'abaturage bacu kandi twiteze gufatanya nabo ariko y'uburyo hano gahunda zimeze zo kongera gukodesherezwa harimo n'ikindi gice kikirimo cyavugirirwa ubuvugizi ariko mu icyo gice kikivugirirwa ubuvugizi njyewe ndimo nayo ndi muri faze ya mbere burya avuga ngo ujya gutera uburezi arabwibanza ni njye ngomba kwiheraho nkanjye ku giti cyanjye nasenyewe mu gice cya mbere igice cya mbere kivaho kimaje kuvaho batubwira ko bagomba kuduha n'ubukode bw'amafaranga 30,000 amafaranga 30,000 twarayabonye tuyafata mu ntoki none covid imaje gusa nk'aho ikomera batubwira ngo nitugume iwacu aho yo none nubwo twaherukaga amafaranga yo gufata mu ntoki 30,000 baduhaga ariko mu icyo gihe twarasinyishijwe n'umuntu bitaga Rwamurangwa Steven ni wari uri ku buyobozi bw'akarere ka Gasabo inama w'umurenge yadutumije ngo nituze ngo twumve ibisubizo by'uko nimba dushobora kuba twajya mu mazu cyangwa se twahabwa amafaranga mu ntoki
wenda yo kuba twajya aho twumva dushatse dufite uburenganzira ariko ntago ariko byagenze bamwe babahaye ubukode faze ya kabiri babahaye ubukode amezi abiri faze ya kabiri ya mbere yo ntago nta gisubizo babahaye bababwiye ngo barakomeza bakorera ubuvugizi kandi biba turimo amezi angahe atanu tutaba mu nzu zandi twazibagamo ariko mu buryo bwo kuba umutera siyasa ejo agafatira umutungo wawe ejo agafata televiziyo yawe ejo agafata kuma kose kajyanye no mu masaro kugira ngo wenda utazamucika uzavemo niba ari icyo nawasigaranye kuko umubera mu nzu y'ubuntu utakimwishyura ibaze kumara amezi atanu uri mu nzu y'umuntu utamuha amafaranga kugira ngo abantu babyumve neza uravuze ko ni faze ya kabiri hari faze ebyiri numvise uvuga bivuze ngo mwasenye mu bice bitandukanye ariko faze ya mbere nabo bafite igenagaciro faze ya mbere nabo bafite igenagaciro naho akabiri bafite igenagaciro iya mbere yo nta kintu irahabwa ni ukuvuga ngo iya kabiri bo babahaye ubukode bw'amezi abiri guhera ku itariki 15 nibwo ukwezi kwabo gupfa ko kuba bakwishyura amazu babamo y'abandi natwe ubwacu igice cya mbere nacyo cyahabwaga amafaranga kuri 15 ariko baje kukigiza inyuma bakigera kuri 28 bivuze ngo ubu baze bafitemo amezi angahe ubu ni amezi atandatu nk'igisubizo wumvise bababwiye cyo kuba ikibazo cyanyu cyarangira ni iki igisubizo nta cy'ukuri dutahanye twebwe bigaragare ko n'ubundi bakigishimangira kuko twebwe twari turi mu gishanga nta gishanga kibarwa nimba faze ya kabiri yarihawe ibyangombwa bihwanye n'ibyacu bagashaka kuducamo ibice ntabwo byumvikana buri munyarwanda wese ntiyabyumva asa nk'uwabigarutseho kuko nimba twe yadusubije inyuma tuvuga ngo aracyadukorera ubuvugizi ngo nawe amezi atanu nimba ngo azaboneka ubwo nta cyizere dufite nuko kandi dufite igenagaciro dufite n'amabaruwa batwoherezaga batubwiraga ko yuko imitungo yacu yimuriye mu busanza n'aba kabiri nabo bafite igenagaciro bafite n'amabaruwa yemerewe kuko umutungo wawe wimuriye mu busanza gusa icyo nanjye nibajije njye nk'umuturage umuyobozi yaje gusimbura undi muyobozi ntabwo bahererekanya iherekanya ububasha y'imiyoborere y'ibyo agomba gukomerezaho nibyo nawe yaragejeje kuki uriya muyobozi uri mu karere ka Gasabo yagaragazaga ko twatatuse twe turi abanyamahanga ko yadusanze n'ubundi muri kangondo ya kabiri n'aba kabiri akabasanga muri kangondo ya kabiri ngo ni ukwenda yajyanye nabo isinyatire umuyobozi wa mbere kuki aba ashatse kumugaragariza ko ntacyo yakoze kandi twagiye twumva inama mwagiye mukorana zitandukanye n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera murimo wigeze mujya no ku murenge nyirizina izo nama zose ntacyo zagiye zitanga reka nkubwize ukuri pe igisubizo ntacyo nta kintu byatanze ikintu batanze gusa babonye kuko dukoze nk'iki twebwe umutima yacu byari byananiranye kwihanganirana na ba nyiri mazu twe tubirayemo amezi yose badusohoye turase wo kugira ngo ujye kuba mu bigunda wafazari wagwa kuki ku isambu yawe turabatirika dusubire hariya wenda nk'uko duhora dukorayo bakatujyana na ngo niho bigomba gukemukira twe twaburaniwe tubura aho dufatira iherezo cyangwa se n'ifatizo tufata umwanzuro wo guhita tujya hariya batu wenda baraza kubona koko igisubizo kiri buboneke cyangwa se n'ikibazo kiri buboneke kugeza ubu wowe nta kintu utahanye abandi bumvise bavuga bati twebwe hari ikintu dutahanye ni iki ubusaba leta kivuge wisanzuye uvuge ikintu wumva wifuza kugira ngo nawe wongere wicare uvuge uti mfite aho mva mfite ubuzima bufatika ntagenda ndaraguze gusa hanjye ikintu nifuza nuko byagira iherezo bino bintu bagatanga umwanzuro w'ukuri bintu bikava mu nzira kuko n'ababyeyi bari mu nzu z'ahantu hatandukanye nta n'umwe urya ngo bigere ku mutima si byo ararara abara amabati y'abandi saye ariko nibura akabaza amabati yawe uvuga ngo ndaryamye ni iwanjye bya biryo byakugera ku mutima
nuwa ngo ari byinshi twebwe twakoraga twumva genda tunisanzuye tukabona ko nababyeyi bacu ba leta yacu ituri hafi ariko none nigere imbaraga yongeramo none ahubwo ibitwereke koko twegeranye nabo kandi baturi hafi baratu inama ziraba tukabibona ariko none icyo dukeneye nabwo n'umwanzuro w'ukuri twagenderaho kandi natwe bareke kuducagura n'abandi kuko turi abanyarwanda nkabo ibyangombwa byose biri byose bafite nk'ibyacu n'ubwo ngo twakaye duhabwa igisubizo kimwe nta mpamvu kugira ngo umwe bamurutishe undi kandi twese turi abana babo sibyo mutukwera ubwo buvugizi murakoze papa makuru yawe mbo ntago navuga ko amakuru ari meza kuko ntago amakuru yaba meza uri kugenda usembera waravanwe mu mutungo wawe none tubasanze hano kuri aya mashuri ngo muri kuganira n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera by'umwihariko kugira ngo abantu bahite babyumva neza ni bamwe mu basenyewe muri kangondo ya mbere ngira ngo ni ya kabiri dusanze muganira n'ubuyobozi bw'umurenge ni iki bwababwira mbo urebye ibyo batubwiye nta gaciro tubihaye kuko nubundi ni ugusubira mu byo bamye batubwira mu myaka itatu irangiye twe rero baduhamagaye ngo bakeneye kuganira natwe tugira ngo ni ibintu bifite agaciro kuri twe bagiye kutubwira ni nacyo gituma mubona twaje ariko mu byo batubwiye nta gisubizo na gito kirimo twumvise ko hari abatahanye ifaranga ariko ngo ry'amezi abiri wowe ntabyo wabonye mbo njyewe ntayo nabonye abo bahawe amafaranga y'amezi abiri nyine nabo basinyishije amasezerano ku ngufu ariko bakabura amahitamo kuko ubu ngubu turi mu byiciro bitandukanye icyiciro cya mbere hari abasenyewe ku ikubitiro mu kwezi kwa 12 hakaba n'abasenyewe mu kwezi kwa 3 bagasinyishwa amasezerano ku mbaraga hari n'abanze kuyasinya amasezerano muri abo banze kuyasinya hari none n'abari kuyasesa bamaze gutangira kujya mu nkiko urumva turi mu byiciro byinshi tugeze hano rero barahamagaye abaturage bose basenyewe tuhageze dusanga nabo ubwabo bamaze kuducamo ibyiciro icyiciro cyasenyewe mu kwa 12 ngo ntabwo ari cyo bakeneye ngo icyo bakeneye ni icyiciro cyasenyewe mu kwa 3 ariko nacyo cyasenyewe amasezerano kandi bari babahamagaye mwese bari baduhamagaye twese abasenyewe noneho duhita twisanga abanze gusinya amasezerano kuko atubahirije amategeko n'abandi bayasheshe bamaze kwinjira mu nkiko ngo abo ntabwo babakeneye nicyo nibwo rero n'abo ngabo bayasinye nta gisubizo kuko ntabwo ari biriya 30,000 byo gukodesha ntabwo ari cyo gisubizo rwose cy'ibibazo ba leta yateje igisubizo kirambye mukomeza gusaba leta ni iki mbo igisubizo kirambye mu by'ukuri kirahari mu gihe cyose leta yubahirije amategeko ko kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange ubundi nta gisubizo kiri naho ubundi gukomeza kutubwira ngo barakodesheza umuntu ubundi wimura umuntu ukajya kumukodesha itegeko mu mategeko kwimara abantu ku mpamvu z'inyungu rusange hari itegeko rihari rivuga ko ugomba gukopa ingurane ubwo rero nta gisubizo mu by'ukuri haba basenyewe mu kwezi kwa 12 no mu kwa 3 n'abanze gusinya amasezerano nta n'umwe ufite igisubizo nongera ubwira abantu neza abantu bahaye amafaranga ni abameze bate abantu bahaye amafaranga y'ubukode batagira ngo ni amafaranga y'ingurane ikwiye abantu bahaye amafaranga y'ubukode y'amezi abiri ni abantu basinyishijwe amasezerano yo guhabwa ingurane ikwiye uyu munsi rero batarayibona ariko kubwo kubura amahitamo nibo bahawe ayo mafaranga ariko ubundi numva nagira ngo mpe leta message nanayishimira rwose yagize neza kuduha iki gihe gihagije cy'amezi 6 kugira ngo dutekereze kuko iyo badusenyera mu kwa 3 bahita batwohereza mu mazu ntabwo twari kubona igihe cyo gutekereza ariko aya mezi 6 yatumye dutekereza bihagije ku buryo rwose nshimira leta kuko icyo gikorwa yakoze cyo kuduha umwanya wo gutekereza ngira ngo nyihe mesaje igira gutya nk'uko nta tegeko riro ryo kwimura umuntu utamuhaye ingurane ikwiye ayo masezerano yabo nta gaciro afite ubu abaturage twamaze gufata umwanzuro twese wo kujya mu nkiko
ubwo bazajya mu iriya nzu nuzabuze ubushobozi bwo kujya mu rukiko. Ariko hari aho Leta ivuga ngo ngaba ngaba ngo bari mu gishanga abo aho ngaho mu byumbamo barasetsa cyane. None se umuntu aba mu gishanga warangiza aho yarati ugashaka kubaka apartment, umuntu aba mu gishanga warangiza aho yaratuye muri metero zijya kuri 50 uvuye aho yaratuye ukwacisha umuhanda w'ikaburimbo. Ariko tukira aho ngaho ninde mwumva ushaka kubaka inyubako zigezweho? Mbo ndumva yomba naje nzanye umwanzuro w'inama njyanama y'akarere ni ukuvuga ngo umuntu ushaka kuhubaka amazu apartment 600 nu ni Karera Denise akoresheje umushinga we wa Savannah Creek niyo kampanye uwo ni umushoramari. Duherutse kubona akarere ka Gasabo kavuga ko mu bantu bimuwe kugira ngo umuntu abone ingurane bizajya bisaba ko ahantu yimutse haboneka umushoramari uhagura. Mwarabyumvise ibyo? Twarabyumvise ariko muri 2019 uzi yuko iki gishushanyo hari gihe n'ubundi bigeze basohora igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Icyo gihe rero mu murenge wa Gasabo bakimurikiye hano kunyaga bisindu. Icyo kibazo twarakibajije tukibaje batubwira ati mwebwe abaturage bahari ya Nyarutarama imidugudu itatu ntawe iki gishushanyo kibareba ngo kubera ko ikibazo cyanyu hari intera ngo nziza kimaze kugera wishimishije. Rero ni ukuvuga ngo twebwe ahubwo twaragurishijwe ntago turabene igihugu ntago tuzi icyo turi cyo muri iki gihugu. Kuko nuvuga ngo na nubu igishanyo mbonera ntago kitureba kubera ko imitungo yacu barayisenye. Ubu ni ukuvuga ngo ibihari n'ibibanza. Rero ni ukuvuga ngo twebwe igishanyo mbonera mu by'ukuri kiraza ntikiturebe tukibaza turi abaturage b'igihugu cy'u Rwanda cyangwa bazatubwiye turi abaturage b'iki gihugu. Turagushimiye cyane. Mbo nashyira ntajye ka message nagira ngo nsabe abadepite bo bashinzwe gutora amategeko. Ukiraho mwigeze mwandikira inteko ishinga amategeko ubu nta gisubizo muri abo? Mbo sinzi abadepite bacu niba bashinzwe kwicara hariya gusa ibyo batora ntibabikurikirane ngo bajye kureba niba ibyo batora bishyirwa mu bikorwa. Kuko ni naho bivuga ngo ndagira ngo mbahe message amategeko batoye niba baratoye amategeko ndetse mu mategeko batoye yo kwimira abantu ku mpamvu z'inyungu rusange aho basubiza amaso inyuma akajya kureba niba ayo mategeko yubahirizwa niba barafashe igihe gihagije. Kuko turicara twajya kumva ngo inteko yateranye yiga ku itegeko iri n'iri ngo ryatowe n'abadepite 50, 20 barifata abandi batora oya ngo ubwo ngo itegeko rikaba clear rikemezwa. None niba baricaye bagatora ayo mategeko barangiza amategeko tukayabona ko tukabona na amategeko meza. Uyu munsi umujyi wa Kigali n'akarere ka Gasabo kakaba karafashe amategeko bicaye ntabwo tuzi igihe bicaye wasanga barayatuwe mu gihe kingana n'umwaka bakicara. None akarere n'umujyi wa Gasabo bagafata umwanzuro wo kuyica mwene aka kageni nkaba nsaba rero abadepite nibongere bicare bavugurure itegeko nk'uko itegeko rivuga ko umuntu wabari wagomba guhabwa ingurane mu minsi 120. None umujyi wa Kigali n'akarere ka Gasabo tukaba twaramaze imyaka 3 batara na komisiyo y'uburenganzira bwa muntu iherutse gusohora icyegeranyo yakoze ivuga ko abarenga 50% bimuwe iminsi 120 yashize badahawe ibyo bagombaga n'amategeko. Yego ibyo byaravuzwe niyo mpamvu natwe tugira ngo dutange message ku badepite nibafate ku mategeko akarere n'umujyi wa Kigali byagendeyeho bahindura itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange. Niba bagendeye kuri iryo tegeko akarere n'umujyi wa Kigali byagendeyeho bajye babarira abantu bamariyo myaka 3 batarahabwa ingurane nibarangiza babasenyera batabaye icyo babahaye. Iryo tegeko nirijyaho bizatuma abaturage nta kibazo kongera kugirana na Leta. Ariko mu gihe cyose itegeko rikimeze uko riri Leta yiteguye kugihangana n'abaturage. Kuko ni ukuvuga ngo ni amategeko twe icyo dushinzwe ntabwo ariko dutora amategeko twe dushinzwe kuyashyira mu bikorwa kuyubahiriza. Rero mu gihe cyose amategeko tuzi neza batoye atari kubahirizwa bitegure gusakuza kuko induru ntabwo bazigera bayibura. Turagushimiye cyane. Amakuru yawe? Amakuru ntabwo ari meza. None tuwasanze hano kuri aya mashuri yanasenyewe muri Kangonde ya kabiri. None
nasanze muganira n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera niko muhejejemo ubuyobozi bubahaye kubahaye igisubizo kirambye. Oya, nta gisubizo kirambye baduhaye. Bari batumije inama ngo tuze mu nama abantu basenyewe bose, ariko jyewe ndi mu bantu basenyewe mu kwezi kwa 12 barangije badukodeshereza amezi abiri. Ubwo amezi ashize ari 5 nta mafaranga baduha, ubu turi hanze. Nyine abasenyewe bwa kabiri bo ngo amafaranga yabo ngo aragera ku makonte yabo uno munsi, ariko twebwe basenyeye mbere nta mafaranga bari buduhe. Ngo amafaranga ntabwo bayaduha, ngo bagiye kudukorera ubuvugizi ngo kuri 28 ngo nibwo bazaduha igisubizo. None abo bandi kuki bo amafaranga abonetse, bababwiye ko ari iyihe mpamvu bo abonetse? Mwebwe ntabwo ntabwo tuzi impamvu, kandi twese turi bamwe. None ikintu mukomeza gusaba ni iki? Ndumva nubwo wenda atari ingurane ikwiye, ariko hari ubonye no gukodesha amezi abiri umuryango we ukawubonye ahantu, mwebwe numva ni iki musaba? Twebwe turasaba ubuvugizi baduhe amafaranga yacu batubariye, nubwo adashimishije ariko bayaduhe, kuko kuba mu bukode biraturambiye, ndetse bamwe ubu turi no hanze. Nawe ufite ijye n'agaciro? Nanjye ndari fide. Wewe uri mu basenye mu kwa 18? Turagushimiye cyane. Murakoze. Mama makuru? Makuru ni meza. Urakomeye? Yawe ni mvanje nta mikomerere. Wewe se nawe uri mu basenye hano muri Kangondo ya kabiri? Ndimo nasenye mu kwa 12. Wewe se twumvishe ko ibyo aribyo byose nubwo atari ingurane, ariko hari abatashye bamwenyura bati hari icyo nabonye. Wowe hari icyo waba wabonye? Nta na kimwe mbonye, jyewe nta n'ibintu binshimishije mbonye gitifata ubwiye. None mu by'ukuri ubuyobozi bw'umurenge wa Remera mwaganiraga bubabwiye iki? Ubuyobozi bw'umurenge wa Remera urafata twese baza kutubarira baziye rimwe, ariko barajya gutanga amafaranga yo kudukodeshereza bagacamo ibice bibiri, bagakodeshereza igice cya ruguru icya mbere bakakihorera. Bakababwira ko ari ukubera iki ko mwese mwasenyewe kandi mufite igihe n'agaciro? Sinzi impamvu barabanura ku butoni. None mu by'ukuri se ni iki uri gusaba ubuyobozi? Igihe cyo nasaba ubuyobozi ni uko imbaba